Ndagusuhuje mu izina rya Yesu kandi nkwifurije amahoro y'Imana. Uyu ni umwanya tugiye kuganira ijambo ry'Imana, uri kumwe na mwene so Moise Niyobugingo. Urakoze mwami Yesu, urakoze kubw'igitambo cy'Ikaruvari watanze kugira ngo tuzabone ubugingo buhoraho. Ijambo ryawe tugiye gusoma, tugiye kwiga, Mwuka Wera aridusobanurire mu izina rya Yesu. Amen. Muri uyu mwanya nifuje ko tuganira amagambo y'ihumure. Amagambo akubwira ngo ukomere kandi ushikame. Kubera ko turi mu gihe gikomeye, igihe giteye ubwoba, igihe gishishana, ndagira nkubwire ngo ukomere kandi ushikame. Turi mu gihe aho umuntu yiga ndetse akaba yakwiga n'amashuri menshi akabura akazi, akamera nk'aho atageze mu ishuri. Turi mu gihe kigoye aho isi yose yamaze kuba umudugudu, hakaba nta hazima hahari. Kera cyangwa se hambere hari ubwo umuntu yavugaga ati reka mpindure umujyi cyangwa mpindure igihugu, ariko uyu munsi usanga situwasiyo tuyihuje n'ibihugu byose. Nta hazima hahari. Ahatari imyuzure hari imyigaragambyo, ahatari ibyo byose hari intambara, ahatari impanuka cyangwa se ibyago bindi hari ibyihebe. Turi mu gihe gishishana, igihe kigoye. Turi mu gihe aho abantu batishimira uko baremwe, uko bavutse. Aho umugabo cyangwa umugore abyuka mu gitondo akavuga ati ntabwo njyewe nkishimiye kuba umugore, ahubwo ndiyumva ko ndi umugabo. Tukagira ngo ni ibikino. Umugabo ufite abana agata umuryango kubera ko yamaze kwiyumvamo ko ari umugore. Tukagira ngo ni ibintu bisanzwe. Turi mu gihe za gatanya zabaye nyinshi ndetse zabaye nk'aho ari ibigezweho. Ndetse ikigoye cyangwa se igitangaje, ikibabaje se, ni uko gatanya zo mu nsengero zisigaye zingana cyangwa se zikaba zanaruta n'izo hanze. Ndavuga gatanya z'abamaze kwizera Kristo cyangwa se abitwa ko ari abakristo, zamaze kuba nyinshi kuruta abataremeye ubukristo. Turi mu gihe ibiyobyabwenge byabaye byinshi, ndetse n'icyo twita social media, iyi dukoresha tuvuga ubutumwa bwiza, abandi bo yamaze kubahindura ikiyobyabwenge kandi kimaze kwica benshi. Social media yamaze kuba ikiyobyabwenge kirimo gihitana urubyiruko rwacu, kigahitana abakuze ndetse n'abasheshe akanguhe. Wowe udukurikiye muri uyu mwanya, ndagira ngo wibaze iki kibazo, uburyo ukoresha itumanaho ryawe. Muri uyu mwanya ndagira ngo nkubwire yuko aya makuru yose wumva, n'ayo ureba, n'ayo usoma, nubwo hari ibyagutera ubwoba, ariko ukomere kandi ushikame. Umugaragu w'Imana Pawulo yanditse amagambo mu Baroma nshaka kugira ngo dusomere hamwe. Abaroma igice cya 8 ku murongo wa 35. Pawulo aragira ati, ninde wadutandukanya n'urukundo rwa Kristo? Mbese ni amakuba, cyangwa ni ibyago, cyangwa ni ukurenganwa, cyangwa ni inzara, cyangwa ni ukwambara ubusa, cyangwa ni ukuba mu kaga, cyangwa ni inkota? Nk'uko byanditswe ngo turicwa umunsi ukira, bakuduhora, twahwanijwe n'intama z'imbagwa. Pawulo asubiza neza avuga ngo ku murongo wa 37, oya, ahubwo muri ibyo byose turushishwaho kunesha n'uwadukunze akatwitangira ku musaraba, ari we Yesu Kristo.
ni iki cyadutandukanya n'urukundo rw'Imana? Ni iki cyadukura kuri Kristo? Mu gihe turi mu gihe gishishana, aho turi kugenda dushyirwa mu rugo, tukaba muri guma mu rugo, muri guma mu ntara se, ibyo ni situation isi yose ihuriyeho. Wowe uri kunyumva aho uri hose, ntugire ngo biri iwanyu gusa, naho ndi birahari. Ibyanditswe byera biratubwira ngo, Bibiliya irambwira ngo nta kintu kizaza, ngo nta cyago kizaza, nta kigeragezo kizaza atari urusange mu bantu. Ngo ariko hamwe na hamwe Imana izagenda iducira akanzu. Wowe ukurikiye Ubugingo Online TV, nagira ngo ubwire ngo nta kintu na kimwe kigomba kudukura ku rukundo rw'Imana. Abantu benshi baretse gusenga, ndetse abandi bazanye inyigisho za rwihereranwa, bavuga yuko ngo kujya mu nsengero bitagifite agaciro, ngo ndetse ngo byavuyeho. Ariko mwene data na mushiki wacu wo nkurikiye, wikurikira amabwire n'inyigisho z'ibinyoma, ahubwo Yesu aracyadutegereje, arimo arakomanga ku rugi rw'umutima wanjye, ku rugi rw'umutima wawe, kugira ngo umusange ahiherereye maze umubwire ibyawe. Hari abantu benshi baretse gusenga, hari abantu benshi babivuyemo kubera ko baporofise ko insengero zifunze. Ariko ndagira ngo nkubwire ngo niba wararetse gusenga kubera ko insengero zafunzwe, kubera yuko nta bashumba bagihari, kubera ko nta bapasiteri, nta bayobozi, nta bakuru b'itorero, ndagira ngo uhumurize nkubwire ngo gira kwizera kwawe. Kubera ko abantu benshi bazashaka inama ku batambyi, bazashaka ubuhanuzi. Abenshi bari barabeshwe n'abahanuzi, ariko abahanuzi ubu nta bagihari. Abenshi babeshwa abagabo, abenshi babeshwa amafaranga, abenshi babeshwa amaviza. None isi yose iri mu gihe cyaguma mu rugo. Abo bantu bagiye bakubwira ubuhanuzi, abagiye bakubeshya, abo bantu abashumba bawe wagiye wubaha, uyu munsi ukaba ntawe uri ufite. Ukeneye kwegera Kristo, ukamwakira nk'umwami n'umucunguzi, akaba umwami w'ubugingo bwawe bwite, kandi ukaba umutegereje ko azaguha ubugingo buhoraho. Ijambo ry'Imana riratubwira ngo nta kintu na kimwe cyadutandukanya n'urukundo rw'Imana. Niyo byaba ibyago, niyo byaba kurwara, niyo yaba intambara, niyo yaba korona, niyo yaba guma mu nzu, nta kintu na kimwe kigomba kudutandukanya n'urukundo rw'Imana. Niyo insengero zafungwa, niyo abapasiteri twababura, niyo twabura abashumba, niyo abahanuzi babura, ijambo ry'Imana ni rizima kugira ngo ritubere umwigisha w'ubugingo bwawe. Imana irimo irigisha umuntu ku giti cye. Imana irashaka yuko ukura ibyiringiro byawe ku bashumba, ku batambyi. Imana irashaka ko ugirana relation nayo, igirana umushyikirano uhamye nayo nk'umwana wayo. Ariko urakinangiye umutima. Umugaragu w'Imana Yobu yari umukiranutsi. Imana yemera ko Satani amugerageza, maze amutwara byose. Ngo Yobu abura abana be, abahungu n'abakobwa. Ariko Yobu mu gice cya mbere ku murongo wa 20, maze Yobu ahera ko arahaguruka ashishimura umwitero we, arimoza yikubita hasi, ariko Yobu akomeza gusenga. Nubwo abana bose bari bamushizeho, nubwo abahungu be n'abakobwa bari bamushizeho, ntabwo yahagaritse gusenga, ahubwo yakomeje gusenga. Navuye mu nda ya mama nambaye ubusa, nzasubira mu nda y'isi ntacyo nambaye. Uwiteka niwe wabimpaye, kandi Uwiteka niwe ubintwaye. Izina ry'Uwiteka rishimwe. Muri ibyo byose Yobu ntiyakoze icyaha, haba no kubiherereza ku Mana. Ariko uyu munsi baradushyira muri guma mu rugo, abantu benshi bagahinda umushyitsi. Nyamara muri abo benshi bafite ubwoba, ni abavuga ko bazarenganirizwa ijambo ry'Imana. None ko bakubujije gucuruza icyumweru cyangwa ukwezi, ukaba wabiciye byacitse.
igihe isi izaba yamaze kukwambura ibyo byose wishingikirijeho bizagenda bite? Yobu abuze ibye byose ngo yarasenze aravuga ati navuye mu nda ya mama nambaye ubusa. Ndagira ngo nkubwire ngo igihe kizagera ibyo dufite ku mabanki babifreezing, ibyo dufite bigaragara bibe ubusa. Ndagira ngo uhumurize, nkubwire ngo ushikame. Yobu arakomeza avuga amagambo akomeye mu gice cya 2 ku murongo wa 9. Umugore we yaraje aramubwira ati Yobu uracyari ku Mana n'ibyago byose ufite. Maze ngo Yobu aramubwira ati, umugore we arabwira Yobu ati ihakana Imana wipfire. Umurongo wa 10, ariko Yobu aramusubiza ati uvuze nk'umwe mu bagore b'abapfapfa. Abagabo benshi bafite abagore babagira inama zitari nziza. Ishingikirize ku ijambo ry'Imana, umenye ijambo ry'Imana icyo rivuga. Niba umugabo wakugiriye inama itariyo, uvuga uti ijambo ry'Imana rivuga gutya. Niba inshuti zawe zikugiriye inama izitarizo, uvuga uti ijambo ry'Imana rivuga gutya. Ijambo ry'Imana rikumya ritubwira ibya Yobu. Yobu 13 umurongo wa 15. Inshuti ze ziramusanga, ziramubwira ati Yobu ibi byose, kubura amatungo, kubura abana, ibi byose bitewe n'ibyaha byawe. Hari abantu benshi bazi yuko ubukene wabutewe n'ibyaha byawe. Hari abantu benshi bavuga bati ibi byose biri kukubaho, indwara zikuriho ni ukubera akarande k'imiryango. Ariko nagira ngo nkubwire ngo iyo wizeye umwami n'umucunguzi wawe, iby'akarande biracika. Ndagira ngo nkubwire ngo nta muvumo n'umwe wagukurikirana warizeye Yesu nk'umwami n'umucunguzi wawe. Ibi byose biriho, komera kandi ushikame. Yobu inshuti ze ziramubwira ziti va ku Mana. Ariko Yobu 13 umurongo wa 15 arahamya aravuga ati naho Imana yanyica napfa nkiyiringiye. Haleluya. Naho Imana yanyica napfa nkiyiringiye. Nubwo bimeze bityo, inzira zanjye ndazikomeje imbere y'Imana. Nta kintu na kimwe gishobora kudutandukanya n'urukundo rw'Imana. Jambo ry'Imana riratubwira ngo mu rwambere rw'Abakorino igice cya 16 umurongo wa 13 atubwira ngo muhagarare mushikamye, mugume mu byo mwizeye, mube abagabo nyabagabo. Muba abagabo nyabagabo. Abantu benshi baretse ibyo bizeye. Abantu benshi bahavuye mu byo bizera. Yobu niho nshaka gusoreza. Yobu ku gice cya 42 ku murongo wa 2 aravuga ati nzi yuko ushobora byose, nzi yuko kandi nta kintu kibasha kurogoya imigambi yawe. Yobu 42 umurongo wa 5. Maze ngo asobanukirwa n'ubuntu bw'Imana. Aravuga ati ibyawe mwami narabyumvishije amatwi. Hari abantu benshi badukurikiye bumvise ibya Yesu bitambuka, bumvise ibya Yesu ariko ntabwo babyakiriye. Yobu amaze gusobanukirwa n'urukundo rw'Imana aravuga ati nari narabyumvishije amatwi ariko noneho ndabyiboneye. Nitugera mu ijuru tuzasobanukirwa n'urukundo Imana yadukunze. Tuzasobanukirwa n'ibyago Imana yagiye iturenza kubw'urukundo rwayo. Tuzasobanukirwa n'ibyo Imana yatwimye kubwo kutugirira neza mu rukundo rwayo. Tuzasobanukirwa n'ibyo Imana yaduhaye kubwo kwihesha icyubahiro tutari tubikwiriye. Utazabona Imana ikugiriye neza ukagira ngo nuko uzi gusenga. Utazabona hari ibyo wabuze ukagira ngo nuko Imana yabikwimye n'ingome. Oya, ahubwo byose biri mu rukundo rwayo. Ndagira ngo ukomeze gusenga, uhagarare ushikamye. Inshuti nizikuvaho, abavandimwe nibakuvaho, iby'isi nubibura, ibintu bikagucanga, uhagarare ushikamye. Ndagira ngo dufatanye gusenga. Urakoze mwami Yesu. Hari abantu benshi babuze ibyiringiro. Ahari muri bamwe hari abadukurikiye
mwami uyu udukurikiye ubuze ibyiringiro, turinginze kugira ngo umuhumurishe ijambo ryawe mwami. Turinginze kugira ngo iri jambo ryawe urimuhumurishe mwami. Hari abantu benshi bavuye mu byawe kuko babuze abashumba, babuze insengero, ariko urashaka kubigisha kugirana umushyikirano wihariye nawe bwite. Turinginze mwami ngo abo Mwuka Wera abagenderere, ngaho byose ubikore kwihesha icyubahiro mu izina rya Yesu Kristo. Amen. Amen.